nitwa Amasengesho Claire, aba narize amashuri abanza ku kigo cya primaire ya Mwendo n'icyiciro rusange nacyo nakizi Mwendo, nkomereza mu myuga ku kigo cyigisha imyuga cya Mpanda. Umwuga nize ni umwuga w'ubwubatsi, nawe uhisemo kubera ko nari nkukunze ngira ngo uzanteze imbere mu rwego rw'uko nabonaga hagomba no kujyamo uburinganire n'iterambere, kandi nkomeje kubikunda cyane. Kubona akazi nagiye muri sitaje, nkoresha imbaraga zanjye uko zishoboka, maze kuzikoresha babonye ko bishoboka kandi mbishoboye, bampa akazi. Akazi nkabona gutyo, ubu nkaba ndi gukorera ahantu nakoreye na sitaje. Chantier de formation ni uburyo bwo kwiga twubaka inyubako zihoraho, uzaba ureba zizakora ibikorwa n'abandi bazajya bareberaho yuko muri uwo mwaka hari ishuri ryo kubaka kandi rikaba ryarakoze aho hantu, ku buryo ugiyeyo rwose nawe iyo nyubako wayibona. Iyi approach yo kwigisha abana bakaza no kwiga kuri site, abanyeshuri nk'abo ngabo ubona kuri site bari gukora biga mu ishuri, none iyo bamaze kwiga icyo twita theory mu ishuri baza hano kuri site bagashira mu bikorwa noneho iyo theory bize mu ishuri kugira ngo babashe kubyumva neza. Ikintu nakunzemo ni uko nabashije kubona ibikoresho bihagije no kwigira ku nyubako itazasenywa, iyo nyubako ikaba ari inyubako izagirira ikigo akamaro n'abanyeshuri bazaba bakigamo, no kwitinyura hamwe n'abandi bari gukora ku ishantiye nkayitinyura. Ubwo buryo bwo kwigira kuri chantier de formation ni uburyo bwiza kubera yuko butuma ubasha kumenya byinshi ku bindi utaruzi, ukabasha kubona n'ibindi utabashije kubona mu ishuri muri teori ukabibonera muri pratique. Iyi approach yo kwigisha abana bakaza no kwiga kuri site yatangiye muri 2013. Ibyo bize hano igihe bagiye hanze none mu murimo nta bwoba bazaba bafite, kuko bazaba bamaze kubyiga neza no kubimenyera hano kuri Shanti. So icyo ngicyo ni cyiza cya mbere, ariko hari n'ikindi cyiza ni uko aba bana nk'uko babona amazu bari gukora ni amazu meza, kuko barakurikiranwa n'abarimu babo hano kuri site n'abandi bafundi babizobereyemo. Tumaze kubona abanyeshuri barenga 300 babaye trained. Pipe rero ibikoresho yarabiguze, noneho abana bakora za pratique zishoboka. Hari workshop ya electricity, hakaba n'iya masonry. Abanyeshuri bazamura inzu guhera muri fondation, barazizamura bazigeza hejuru barazisakara. Babandi bo muri welding bakora inzugi, bakora n'amadirishya. Aba electricien abiga electricité rero nabo ubu barimo gushyiramo amashanyarazi. Iyi ngiyi iyo barayirangije bamaze gushyiramo amashanyarazi, amashanyarazi arakora neza, ubu barimo barakora inkingi y'amasomo. Inzozi mfite mu minsi iri imbere ni iz'uko nzava ku bufundi nkagera ku bwenjenyeri, kuko uko iminsi izagenda iza tuzakomeza tuniga ayandi yisumbuye twongera revu. Ibyo nize ikintu bimaze kungezaho nuko mbashije kuba ntasabiriza, nkaba mbashije kubona icyo kurya, kwambara ntajya kwa kumwenda ngo nimumpe umwenda uyu wacitse uyu ntawe uhari, nkabasha kwikura mu bukene mbasha no kwiyishyurira. Kunoza ako kazi dore kuzaniye amashuri ntimuci